Ngayo re, umuntu w'umugabo arikora akarira. Umuntu w'umugabo se ni umugabo wa mama wawe, nta nubwo ubuze umuntu ibibazo yifitiye wawe muransakuriza gusa. Inzara ufite, ibibazo ufite nibyo bikurizwa. Ninde se wakubwiye ko ari inzara cyangwa ibibazo? Hajya ngo urimo urateta ku muntu gusa, nawe wakubwira ibibazo umuntu aba afite. Ubu se nkawe ubundi umuntu aje akakubwira ngo umugabo wa mama wawe cyangwa se umugore wa papa wawe, bakakubaza ngo umugabo wa mama wawe bamwitanye, cyangwa ntabwo wabyumvishije, mbanze mbigusobanurire. Sobanurira nyine, ntabwo ndi kubyumva. Umwinjira wa mama wawe cyangwa se umwinjira wa papa wawe, gansobanurira umwinjira wa papa wawe bamwita ngo iki? Ngo ibyo nibyo byakurizaga, bamwita nyoko wanyu. Nyine bisobanure neza. Mukaso. Ngaho umwinjira wa mama wawe w'umugabo bamwita mukanyoko. Ibyo byonyine se? Hanyuma wowe kutansubiza ibyo nkubajije, ahubwo ukandusha kurakara. Madamu wanjye, ariko igihe wahereye ubwo ugamije iki? Ariko ibyo nakubajije, subiza ibyo nari nkubajije ariko. Hanyuma se kandi ko ubonye uruntu ukikanga, uyu ni Chairman, ni umukuru w'isibo, ni iki ahangaha? Ni mukanyoko. Ye. Hanyuma se ibi bihuriye hehe n'ibyo twavugaga? Ubundi nari mubonye bikubitira ko ari umuswera nyoko. Ngaho uru nguru, ariko muri gihe mwahereye mbumva mbihorera muvuga ba mukanyoko na ba mukaswa. Igihe mwahereye muvuga ni igihe mwavugaga cyangwa n'undi wundi urimo hano muri urugo mwavugaga? Hanyuma se undi turi kuvuga atari wowe wenyine, uri umuswera. Kusha wowe, rikaze basekure rikaze. Ariko sha ariko ntabwo uzi ko inkoko iri iwabo ishonda umukara. Ubwo mushaka kuvuga ko njyewe ndi umukara? Ubwo uri kwihakana. Njyewe ni umukara? Uri umukara. Ndabakubita nda We namwe muravayo muragenda. Rwose muyobozi, tugize n'amahirwe turakubonye, twe tugiye kuza tukuboneye kukureba. hafi. Kandi mumbwire wo murambonye. Nyine hariya mu gipangu hari umuntu wagiye kudukubitiramo. Abazize iki? Reka nabyumvise, mwaherekare mumutuka, nabyumvise. Ahubwo se ari hengaze hano arize ngo mbajyane. Muyobozi, ukoze kubona amafoto kusha igihe mwareye munuka ngo ni umuswera wa nyina w'uyu nguyu, mwari muzi ko umuyobozi atari kuba umuntu. Ese ubwo wari ugiye he? Wowe ndavuga nkawe ubundi ubwawe wazaga iwanjye gukora iki? Naho nari Wagira ngo ngiye. dusange mu rugo. Naho nari Dusange mu rugo. ngiye. Wowe hano urugo rwawe ntabwo ruri kubaye. Kumvikana. Uriya ni umwana wanjye rwose, ntabwo ngo ndi umuswera wanjye. Naho nari Uriya ni umwana wanjye. Uranyumva neza? Umudugudu mwarawiharahaye. Uyu munsi ni njye namwe. Jamasi. Jamasi.